aba ni ibigo ry'intambwe bashobora gukemura ibibazo byabo noneho bati reka noneho natwe tubikoreshe tunabwira na biriya bihugu bibakikije yuko tuzakora ibi n'ibi n'ibi mu rwego rw'ubikangisho ubwo nubwo ngo babonye umwana ukunda kurira bakoresha amarira ye bashaka na none guhana abandi badafite icyo bahuriyeho n'uwo mwana iyo afashe ijambo akavuga amagambo nkayo nibwo abona abantu benshi bamushyigikira bakoma amashyi ngo arimo arakora nk'ubu ngubu agiye imbere y'abaturage kwiyamamaza ikintu cya mbere yababwiye ngo yakoze ngo abandi bayobozi bamubanjirije batigeze bakora ngo yatinyutse kubwira isi ngo yuko ngo ari u Rwanda rumutera akumva yuko icyo kintu ari igikorwa yagezeho akumva ari achievements akumva agomba kubyirata rero nibaza yuko sinabwo yuko abanyekongo bose barwaye indwara yo gutinya u Rwanda ariko iyo buri muntu wese ashaka kugira ngo agire amajwi menshi mu baturage avuga u Rwanda nabi iyo uvuze u Rwanda nabi uhita uba umustar kugira ngo noneho mwabonye ubu ngubu hari propaganda bari gukora y'ikiganiro gica kuri televiziyo buri munsi bise ngo 30 ans ça suffit bivuga ngo imyaka 30 ngo mbese cya kiganiro cya Patrick Myaya kiriya kiganiro imyaka 30 irahagije ngo irahagije ahubwo nta nubwo wenda tuyisemuye twavuga yuko ari urwango ihagije ahubwo ni urwango ni nyinshi y'ibi bintu bikorwa ariko icyo badasobanura ni imyaka 30 y'iki abakoze ibyo bintu ni bande kuko ni imyaka 30 ya leta ya Congo imaze ishyigikira umutwe wa FDL n'imitwe yayibanjirije ni imyaka 30 bamaze bayiha intwaro ni imyaka 30 bamaze bayifasha kwica abaturage no gusahura ibyabo ntibabibazwe ni imyaka 30 abantu bamaze barateshejwe ibyabo bari mu nkambi z'impunzi mu bihugu byose bidukikije ni imyaka 30 abantu baravukijwe uburenganzira bwabo rero nk'uko bavuga ngo 30 ans ça suffit ngira ngo uhaye n'umuntu mikoro wo muri M23 nawe yakubwira ati imyaka 30 mu buhungiro ni myinshi Burundi bujye gufunga umupaka n'u Rwanda bavuze ngo ko ari ukubera umutwe wa Red Tabaru batera ni muri uwo mutwe wa Red Tabaru batera uturutse muri Congo ntabwo utera uturutse mu Rwanda nta nubwo ahantu wateye uturutse ari no ku mupaka w'u Rwanda cyangwa hafi y'umupaka w'u Rwanda ni ku mupaka w'u Rwanda na Congo ariko icyemezo cyafashwe ni ugufunga imipaka y'u Rwanda aho gufunga imipaka ya Congo abo barwanyi baturukamo baje gutera mu Burundi ntabwo rero wabwira umuntu ngo ndashaka yuko nkunda ku gahato ndayishimiye yahisemo ubuhutu kurusha ubumuntu urakoze cyane Maître Gasominari Jean Baptiste kongera kuvugana na One Nation Radio no kuri turabashimiye byimazeyo urakoze One Nation Radio ni radio ya diaspora nyarwanda ijwi rya diaspora nyarwanda tujye kuganira uyu munsi ahanini ku birebana n'ibibazo mu karere two twabigarutseho mu kiganiro giheruka ariko hari impamvu muzi zatumye ibibazo bibaho nazo twongera tuzikomozaho nyuma twabonye ku buyobozi bwa Félix Antoine Tshisekedi ubwo yasimburaga Kabila habayeho iki gisa nko kongera kugaragaza ubushake bwo kubana neza n'u Rwanda n'ibikorwa biraba dusubize muri iyo myaka Tshisekedi kuki mu gutangira manda ze yagerageje kubana neza n'u Rwanda hanyuma ukomeza wegera imbere utubwira aho byapfiriye kugera ubwo avuze ngo bazongera guhurira mu ijoro gusa murakoze mu by'ukuri nibyo akimara gutorwa biragaragara ko yashakaga amaboko yashakaga kugira inshuti z'abakuru b'ibihugu bo mu karere bafite ubunararibonye bafite
ibyo bagezeho bafite uburyo bakora uburyo bamenyereye umurimo w'abakuru b'ibihugu yabegereye hafi bose yabegereye hafi bose ariko by'umwihariko Perezida Kagame we wabonaga yuko yifuzaga yuko umubano wabo ufata indi ntera kugira ngo murabyibuka haba mu ruzinduko Felix Tshisekedi yakoze mu Rwanda inshuro irenze imwe ndetse na Perezida Kagame yakoze uruzinduko ajya Kinshasa kugira ngo bwari n'ubwa mbere kandi nk'uko ubizi muri iyo myaka hari ubushake ku ruhande rwa leta ya Tshisekedi yo kurandura umutwe wa FDLR uri mu burasirazuba bwa Congo kandi ufite gahunda yo gukuraho ubutegetsi mu Rwanda no guhungabanya umutekano w'abanyarwanda ndetse n'ibintu byabo icyo gihe rero ngira ngo niba mubyibuka neza we wenyine ubwe abyibwirije yohereje n'ingabo mu burasirazuba bwa Congo gutangira gukora ibikorwa bya gisirikare byo kwambura intwaro FDLR ntabwo tuzi niba byari ibintu bya nyirarureshwa byo kugira ngo abantu bamugirire icyizere ariko mu by'ukuri mu myaka ya mbere y'ubutegetsi bwe ni ibikorwa yakoze byaganishaga ku bushake bugaragara yuko yashakaga yuko uriya mutwe wa FDLR urandurwa kugira ngo murabyibuka za operasiyo nyinshi zabaye mu burasirazuba bwa Congo zikorwa n'umutwe wa gisirikare udasanzwe wa Congo bitaga Hibu icyo gihe ndetse hari n'amakuru yavugaga yuko hari n'uburenganzira yenda butari buziguye bwo gukurikirana abo bantu b'abarwanyi murabyibuka igihe bari abarwanyi ba MRCD bariya barwanyi ba Rusesa bagina na ba Sankara bari muri Kivu y'Amajyepfo mu ntara ya Zakarehe hariya muri yashyamba muri Parke Nationale yitwa Kahuzi Biega yego murabyibuka yuko hakozwe ibikorwa bya gisirikare icyo gihe byahungabanyije uwo mutwe ndetse abarwanyi wawo benshi bakazanwa mu Rwanda ibyo rero byari ibikorwa Perezida Tshisekedi yakoze byashoboraga gutuma umuntu yibeshya ko mu by'ukuri ashyigikiye uwo mugambi wo kurandura uriya mutwe w'iterabwoba wa FDLR ngira ngo icyo gihe ni igihe umubano wari ukimeze neza hagati y'ibihugu byombi abayobozi bagasurana ntabwo tuzi icyabaye uretse ko tugikeka yego kuko hari abantu benshi batishimira cyangwa yuko ibihugu bibana neza kugira ngo haba amahoro mu karere ko nk'uko dukunze kubivuga hari abantu benshi bungukira mu ntambara no mu bibazo by'abandi kuko iyo ibihugu birwana cyangwa abantu bakaba bahanganye n'imitwe yitwaje intwaro hari ibikoresho bikenerwa harimo intwaro harimo amasasu harimo imiti ibyo byose ni ubucuruzi ibyo byose ni ubucuruzi abantu rero babikora ibyo bitwaro abakora amasasu abakora n'ibyo bikoresho bindi byose bikenerwa iyo hari intambara baba bacuruza iyi ntambara yarangiye barahomba abo bantu ntibajya bifuza yuko abandi bagira amahoro iyi ntambara igiye kurangira ahantu hamwe bajya kwishoza ahandi kugira ngo bakomeze bacuruze niyo mpamvu navuze nti abantu babikeka ndakeka rero ko bishoboka ko hari izindi mbaraga zishobora kuba zaravuye ahandi zikaza zikabwira Perezida Tshisekedi ko inzira arimo atariyo ndetse ko abaturage be batazamushyigikira igihe kinini nakomeza kugaragaza yuko abanye neza n'u Rwanda kuri icyo ngicyo metre munakomeza ni gute iyo nzira Tshisekedi yari arimo yo gufatanya na His Excellence w'u Rwanda byari kuzana amahoro muri Repubulika Demokarasi ya Congo no mu karere kose nyine urumva iyo bikomeza bagakorera hamwe kuko mu by'ukuri akarere kose umutekano muke gafite ukomoka ku kintu kimwe kuko wanatangiye nyuma ya 1994 aho ingabo zari z'u Rwanda n'imitwe yitwaraga gisirikare yafatanyaga nazo harimo umutwe w'interahamwe impuzamugambi abakombozi
n'abandi bantu bose bari bitwaje intwari icyo gihe bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi igihe batsindwaga n'umutwe wa FPR Inkotanyi bakambuka muri Kongo bambukanye ingengabitekerezo y'ubwicanyi bambukana intwaro n'ibindi bikoresho byose bituma bakomeza guteza umutekano muke umutekano muke mu karere k'Ibiyaga Bigari ukomoka aho ngaho igihe cyose rero uwo mutwe utari warandurwa ndetse mwarabibonye yuko ugeze muri Kongo wabaye umutwe ubyara iyindi mitwe ubu ngubu ntabwo ukiri umwe iyo tuvuga FDLR barakubwira ngo hari ishami rya Foka abitwa Force Combatante abacunguzi hari abitwa Rudu Runana hari n'abandi n'indi mitwe yitwara gisirikare nayo FDL yagiye ishinga muri Kongo nk'imitwe mujye mwumva ngo yitwa ngo zanyatura CMC ni imitwe mu by'ukuri yashyizweho na FDL igizwe n'aba FDL n'umutwe uyoborwa n'umuntu witwa Ndaruhutse bajya bita Domi ni naho utaniye na FDL bivuga ngo iyo FDL yari imwe ubu ngubu yabaye nka ya nzoka y'imitwe myinshi zabaye nyinshi ibyo rero navugaga intandaro y'umutekano muke muri aka karere nuriya mutwe wa FDL n'imitwe ihishamikiyeho igihe cyose uwo mutwe utari wamburwa intwaro ikintu cyitwa mahoro muri aka karere ntabwo kizigera kiboneka noneho hakiyongeraho na politiki mbi yimakajwe na bamwe mu bayobozi muri aka karere barimo president Ndayishimiye ndetse na president Tshisekedi politiki ishingiye ku moko ni ibintu mu mwaka w'2024 mu kinyejana cya 2021 kuba abantu bagitekereza bagatekereza mu iturufu y'ubwoko ni ikintu kibabaje cyane ariko metre ni politiki ishingiye ku moko ite none se iyo Ndayishimiye yohereje umutwe w'ingabo avuga ngo ko ari zidasanzwe muziye kurwanya iyo bavuga ngo bagiye muri Kongo bavuga yuko bagiye kurwanya abatutsi iyo baha briefing abasirikare babo ni mbonera kure zabo niko bababwira bariya ingira ngo mwarabyumvise igihe bafata kare agace ka Rubaya nahitwa za Ngungu na Murambi hari Abarundi hari bari barashyizeho n'ishuri ryigisha abantu kwica abaturage bakoresheje imipanga ibyo ni ibintu byavuye Burundi ni ibintu niyo mubwira yuko ari politike ishingiye ku moko nta kindi ishingiyeho kuko ari muri Kongo barabivuga Kongo ari intambara ngo barwanya abantu ngo bitwa ngo abatutsi ngo n'abahima ngo bashaka gushyiraho ubutegetsi ngo bakayobora ngo ibihugu ngo bakamaramo abantu bitwa ababantu uno wabwiye ko ari ababantu sinzi ngo ninde kuko ntabwo ari cyo haba amateka haba na siyanse ntabwo ari cyagaragaza ariko ni ukuvuga ngo kera twari tuzi yuko abaturage bafite ikibazo mu burasirazuba bwa Kongo hari abaturage bavuga ikinyarwanda bose uyu munsi byarahindutse ntabwo bakiri bose ubu ngubu kera abavuga ikinyarwanda bose bafatwaga nk'abanyamahanga none ubu ngubu ababaye abanyamahanga ni abatutsi abahutu bo ngo ni abanyekongo bo kubera ko bafite ngo abo basa nabo ubu ngo barabemeye bo n'abenegihugu ariko urumva nabyo ni ibintu bidashobora kumara igihe ni ibintu by'igihe gito ni ibintu byatwita alliance de circonstance mu rurimi rw'igifaransa ni ukuvuga ngo bahujwe n'icyo kintu bita ngo cyo kurwanya abatutsi ariko umunsi iyo ntambara y'abatutsi izaba idahari ndakeka bazabona iyindi mpamvu ituma bashyamirana hagati yabo rero nicyo navugaga nabo ubwabo bishobora kutumvikana yuko ahubwo ni nako bimeze none se byamera nko mu Rwanda n'uyu munsi kanduga na kigana bo bamaze none se nk'uyu munsi iyo bavuze ngo bari abantu bita iriya mitwe yitwaje intwaro abitwa abibumbiye mu kitwa Wazalendo nko mu gice cya za Masisi na Walikale umubare munini wabo Wazalendo ni abakomoka mu bwoko bw'abahutu bavuga ikinyarwanda ariko baturanye n'abayitwa Bahunde bafite umutwe witwa APCRS ntibashobora gukorana ibikorwa bya gisirikare kubera ko barangana hagati yabo niyo babonye umwanya barashyamirana bakanarwana kandi byose ngo bari mu rugamba bose rwo kurwanya yitwa iwundi mutwe witwa NDC w'abanyanga bo muri Barikare wagiyeho kugira ngo urwanye FDL ntabwo ushobora kwakira abo barwanyi b'abahutu muri territoire aho bari bivuga rero ibibazo byo kuba bihari birahari
nizo ntambara zishobora kuhaba igihe cyari cyo cyose nabo ubwabo bashobora kuzahindukirana bakarwana kuko kumvikana bwo ntabwo bumvikana kuko ntabwo inyungu bazihuje hari cyifuzo gitangwa n'abayobozi batandukanye n'abategetsi batandukanye yuko Afrika igomba kuba umwe Afrika igomba kugira ibintu byinshi huriyeho ibitekerezo bya banda yishimiye n'abatisekedi none byo kuzana ya macakubiri no kongera gushwana ni bande bari kubizana ese biri kungura bande mu byukuri abo bita bagashaka buhake nibo babanje kuzana iriya politike yo gucamwa abantu bice kugira ngo babayobore abafite inyungu rero mu gucika mu bice kw'abanyafrika no kutagira imbaraga ni benshi kuko abifuza ubukungu bwa Afrika ariko batifuza kubona abanyafrika batera imbere nabo ni benshi nabo ni benshi ntabwo nakubwira ngo n'uyu cyangwa n'uyu ariko mu byukuri abari inyuma bahembera ibi byose n'izi ntambara n'urwango n'izo mvugo z'urwango kuko ni ibintu bikorwa ku manywa ariko si ujyubona ari bande babyamagana si yose uyu munsi kubera amagambo Perezida Tshisekedi yirirwa avuga yirirwa yirukanka isi yatanga ruswa avuga ngo atabaza ngo asaba yuko abantu bamutabara ngo yatewe n'u Rwanda ariko mu by'ukuri ibintu bikorwa bikorwa ku manywa y'ihangu batwika amazu y'abatutsi abantu bose babibona babica abantu babibona uyu munsi buzuye mu magereza na za kasho muri Congo hose nta muntu n'umwe arafata umwanya ngo anabyamagane niwe akoresheje itangazo ariko iyo habayeho intambara M23 ikarasa igafata nk'ahantu bose bavugira rimwe y'amatangazo ngo M23 igomba kurambika intwaro bigasubira ngo iyo yaturutse ngo hakabaho ngo ibiganire ibyo rero njye nibaza ko abarekereje bafite inyungu muri Congo ni benshi abashobora gushoza intambara muri Congo kugira ngo babone ibyo bashaka ni benshi ndetse n'abatifuza yuko uko ibintu bihagaze muri Congo bihinduka nabo ni benshi kandi muri bo hari n'abanyekongo ubwabo ni nabo nshyiraho uruhare runini kuko ubuyobozi ubundi kintu bwakabaye bushinzwe ni ukwita ku bibazo by'igihugu ni ugukemura ibibazo by'igihugu n'abenegihugu ntabwo ariko uyu munsi ni ubutegetsi bwa Congo bushora igihugu mu ntambara budashaka yuko intambara irangira barabizi neza bazi inzira yo gukemura ibibazo ariko ntabwo bashaka kuyinyuramo cyangwa ngo bayikoreshe kugira ngo ibibazo bikemuke kubera ko hari inyungu nyinshi ziri mu kuba hari ibyo bibazo hari inyungu nyinshi n'ubwo ngo hari inyungu z'abanyekongo ubwabo bafite muri ziriya ntambara hari inyungu ababaha ibikoresho bafite hari n'inyungu abamenyereye gusahurira mu nduru bafite kandi nibo benshi kandi usanga ari bo bafite n'ijambo uyu Tshisekedi mbere yo kugera naho ngaho aza kuza mu gukemura ibibazo ntibitangire igisubizo ubundi ni muntu ki y'umusesengu ukamubona hava ahakomoka ahavoma ni umuntu ukwiye wo kuba yakemura ibibazo bimaze imyaka n'imyaka muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu by'ukuri iyo yaza kuba afite ubushake aho waba ukomoka hose ibyo waba warakoze byose mbere yo kuba perezida iyo wagiriwe icyizere ugahabwa kuyobora igihugu ntabwo mu by'ukuri ufite ubushake ushobora no gushaka abagufasha bafite ubushobozi wabakura hariho hose ntabwo iyo ubushake buhari ntabwo ubushobozi bujya bubura ariko ikigaragara ni uko nta bushake afite kuko warumbajije ute se akomoka he yaje ate icyo wenda navuga ni uko ari umwana w'umuntu wabaye umuyobozi w'ishyaka rirwanya ubutegetsi muri Congo imyaka irenga 30 ishyaka rya UDPS noneho ise amaze gusaza arwaye bo bigaragara ko ari hafi kugera ku musozo w'ubuzima bwe nyina niwe yamwinjije muri politike ashaka yuko azasimbura se kuko yabonagaho ibintu bigana ubundi ni umuntu wabaga mu Bubiligi abamuzi bavuga yuko yari umushoferi wa taxi yarivuraga za pizza akura nuvuga ngo kwa kundi uhamagara nk'uko duhamagara imodoka ngo nkeneye iki akagenda akakizana niko kazi yakoraga niko kazwi kugeza uyu munsi ku mashuri yize byo nayo ntayo kuko impamyabushobozi yatanze impamyabumenyi yatanze yiyamamaza kugira ngo
kandidatire yakirwe byaje kugaragara ko nayo ari impimbano kuko kaminuza avuga yayikuyemo yo ivuga yuko atigeze yigamo ibyo ni ibintu bifitiwe ibimenyetso naho ibyo akora byo kubijyanye no ku no guteza ibyo bibazo byose ni bya bindi tuvuga ko umuntu ananira umuhana nta ujyananira umushuka ashobora kuba afite abajyanama benshi babi kuko niba nawe mu byukuri icyifuzo cye atari ukugumisha igice cy'uburasirazuba bw'igihugu cye mu ntambara kuko bitwaza intambara ya 2023 bakayitwerera nawe atayirwana ariko ntabwo aho 2023 irwanira ariho hari ibibazo by'umutekano muke muri Congo iyo honyine nubu nuza kubona kanyuze kureba uze kugugoringa urebe nk'abantu bamaze kugwa mu ntara ya Ituri bicwa n'inyeshyamba zitwaje intwaro inyinshi zizihabwa na leta inyeshyamba zitwa Codeco abantu bamaze kwica nko kuva mu kwezi kwa mbere uyu mwaka kugeza ubu ngubu ntaho bahuriye n'abamaze kugomirwana muri Kivu y'Uburasirazuba muri Kivu y'Amajyaruguru rero ni ikibazo kiri rusange ariko kiseke n'ibindi byose yarabyirengagije Zoom ayishyira ku ntambara yo muri North Kivu ayitwerera u Rwanda noneho abona urubuga rwo kwirirwa sebya Perezida Kagame no kwirirwa mutuka ahantu hose aciye ariko nge nibaza yuko nibyo bigaragaza yuko n'abantu baba batararezwe kuko ntabwo umuntu wundi ku rwego rw'umukuru w'igihugu wagombye kubugenda usebanya ugenda utukana utwerera ibibazo wananiwe gukemura ngo bitwerera ikindi gihugu n'umuyobozi w'ikindi gihugu ariko ubundi muri politiki bira bintu biba bivuze iki kubona umuyobozi uri ku rwego rwa perezida ajya kuri televiziyo akavuga ati ntago tuzongera guhora tuzahorera mu ijuru mu minsi mike bagahorera muri Ethiopia akavuga amagambo avuga ati muendere skarmushe tuzarasa Kigali turasiye goma hakagira ikiba AFC na M23 bakarwana ariko ntihagire icyo tubona biba bivuze iki muri politike imvugo nk'izo z'ibidakorwa bigusobanura bite nk'umuyobozi w'uyoboye igihugu mu byukuri ni ukuvuga ngo azi abanyekongo neza iyo afashe ijambo akavuga amagambo nk'ayo nibwo abona abantu benshi bamushyigikira bakoma amashyi ngo arimo arakora ubu ngubu agiye imbere y'abaturage kwiyamamaza ikintu cya mbere yababwiye ngo yakoze ngo abandi bayobozi bamubanjije batigeze bakora ngo yatinyutse kubwira isi ngo yuko ngo ari u Rwanda rumutera akumva yuko icyo kintu ari igikorwa yagezeho akumva ari achievements akumva agomba kubyirata rero nibaza yuko sinavuga yuko abanyekongo bose barwaye indwara yo gutinya u Rwanda ariko iyo buri muntu wese ashaka kugira ngo agire amajwi menshi mu baturage avuga u Rwanda nabi iyo uvuze u Rwanda nabi uhita uba umustar none ubu ngubu ari bariya abapasiteri bo muri ya madini y'inzaduka iyo bagiye kubwiriza bavuga u Rwanda abayobozi iyo bagiye kuri televiziyo bagomba kuvuga u Rwanda kugira ngo noneho mwabonye ubu ngubu hari propaganda bari gukora y'ikiganiro gica kuri televiziyo buri munsi bise ngo 30 ans ça suffit bivuga ngo imyaka 30 ngo mbese cya kiganiro cya Patrick Myaya kiriya kiganiro imyaka 30 irahagije ngo irahagije ahubwo nta nubwo wenda dusemuye twavuga yuko ari urwango ihagije ahubwo ni urwango ni myinshi y'ibi bintu bikorwa ariko icyo badasobanura ni imyaka 30 y'iki abakoze ibyo bintu ni bande kuko ni imyaka 30 ya leta ya Congo imaze ishyigikira umutwe wa FDL n'imitwe yayibanjirije ni imyaka 30 bamaze bayiha intwaro ni imyaka 30 bamaze bayifasha kwica abaturage no gusahura ibyabo ntibabibazwe ni imyaka 30 abantu bamaze barateshejwe ibyabo bari mu nkambi z'impunzi mu bihugu byose bidukikije ni imyaka 30 abantu baravukijwe uburenganzira bwabo rero nkuko bavuga ngo 30 ans ça suffit ngira ngo uhaye n'umuntu mikoro wo muri M23 nawe yakubwira ati imyaka 30 mu buhungiro ni myinshi ntabwo dushaka kongeraho umwe yakubwira ngo imyaka 30 twarambuye uburenganzira bwacu ni myinshi
imyaka 30 tudashobora kuba iwacu ngo dutekane nk'abandi ni myinshi imyaka 30 tutagira uburenganzira ni myinshi rero mu byukuri ni bya bindi ngo nyiri nkuruta ni bifasha ikirindi abantu bafite ubuyobozi bafite n'ubushobozi bashobora kuhayaringa televiziyo iyo yose radio iyo yose bashobora gucisha ibyo biganire kuri radio y'igihugu ibikoresho byishyuwe n'aba n'imisoro y'abaturage igihe abandi yenda badafite rwa ruvugiro n'urwo rubuga batarufite ariko ntabwo ibyo abantu banenga leta ya Kongo babibuze kandi birahari kuko ni ibintu bifatika udashobora kugira icyo uhindura ariko metre leta ya Kongo yungukira iki mu gukina ikarita yo kuba victime no kuvuga icyo yunguka nta kindi nuko ariyo nzira bahisemo bahisemo kwitwaza ni bya bindi icya mbere nuko badashoboye gukemura ibibazo by'abaturage babo bagombye kuba hari ibyo bakorera igihugu n'iyo batabikoze baba bagomba gushaka urwitwazo niyo mpamvu igihe cyose bahora bari playing a victim umwe akakubwira ati niba tutarubatse imihanda ni ukubera intambara u Rwanda rwadushoyeho niba tutarubatse ibitaro ni ukubera intambara niba ibintu byose bagashaka aho bitwerera kandi mu by'ukuri n'abahanga barabivuga iyo ushaka kuba feria iyo ushaka kutagera ku kintu cyo wifuza ni ukudafata responsibility y'ibyo ukora ukagira uwo bitwerera igihe ibibazo byawe batangiye kubitwerera abandi ba birabivuga ngo biba byarangiye nyine ntabwo uzigera na bimwe ubikemura ubundi wagombye gufacinga ibibazo byawe with confidence ukavuga uti ibibazo ni ibyacu tugomba kubishakira igisubizo tugomba kubibonera umuti ariko bo ntabwo aricyo bahisemo guplaying a victim noneho n'aba bantu bateza ibibazo by'umutekano muke nabo bakabikunda kubera ko iyo bavuze ngo ibibazo byacu bakavuga bati aba ni ibigoryi nta nubwo bashobora gukemura ibibazo byabo noneho bati reka noneho natwe tubikoreshe tunabwira na biriya bihugu bibakikije yuko tuzakora ibi n'ibi mu rwego rw'ubikangisho ubwo ni ukuvuga ngo babonye umwana ukunda kurira bakoresha amarira ye bashaka nanone guhana abandi badafite icyo bahuriyeho n'uwo mwana uragira uti ibibazo byose biraborohera kubitwerera u Rwanda niyo uganire n'abakongomani bamwe babyumvise uko nguko bavugana umujinya ro hejuru iyo bavuga u Rwanda ndakubaza nti kubera icyo u Rwanda ari rwo rushyirwa mu majwi urebye RPR imisorofe bya Congo uturuka ruguru muri Sudani ukaza muri Uganda ukaza mu Rwanda ukamanuka Burundi ukamanuka epfo Tanzania ugakomeza epfo za Malawi na za Angola kuki mu bihugu byose bihanye imbibi na Repubulika ya Demokarasi ya Congo bahita mu Rwanda bakavuga ati nimwe muteze ibibazo igihugu cyacu reka nkubwire akantu kameze nk'agatekerezo uzarebe iyo hari ibiti byeze ho imbuto abantu batambuka n'abana bava ku ishuri igiti cyeze imbuto nicyo giterwa amabuye kuko bagishakaho imbuto u Rwanda rufite icyo abantu barushakamo mu gihe bimwe muri ibyo bihugu bindi bikikije Congo ntacyo biyirusha mu by'ukuri ejo nari nakubwiye mu kiganiro twagiranye ko harimo n'akantu k'ishyari kuki igihugu nk'u Rwanda bose barabona igihugu gito nubwo nta gihugu gito kibaho bati ni igihugu kitagira umutungo kamere nubwo nta gihugu kitagira umutungo kamere kibaho nanone batariko ibyo gikora byose byageze n'ahantu bavuga ngo iterambere ry'u Rwanda ngo rubikesha ngo ibintu ngo basahure muri Congo none ikibazo tese abo banyekongo basahurwa kuki badakoresha ibyo bintu abandi baje gusahura ngo nabo biteze imbere babikoresheje kuko niyo wasahura ntabwo wasahurisha na ku ijana mirongo inani ku ijana itarasahuwe yakoreshejwe iki yakoze iki nuvuga nk'uko wasahuye makumyabiri ku ijana ateye imbere wowe wasahuwe usigara na mirongo inani ku ijana none nta kintu ugira nta muhanda ugira nta shuri ugira nta vuriro ugira nta kintu na kimwe ugira ariko ngo abandi bubakizwa n'imitungo ngo baza gusahura iwanyu ibyo urumva ni amagambo aba ari aho ngaho adafite agaciro adafite shinge na rugero abantu bagombye kuyafata nk'uko avugwa yego hanyuma ibyo ngibyo ni kimwe hari bivugwa cyane ku Rwanda reka tugaruke kuri perezida w'Urundi perezida Ndayishimiye niwe wamukomojeho muri iki kibazo we yinjira muri ibi ryari ko hari igihe twabonye
hari imvugo nziza zerekana ku Burundi bugiye kongera kubana neza n'u Rwanda. Nabyo byabayeho, bari batangiye kugirana ibiganiro ku mpande zombi za delegation z'ibihugu z'u Rwanda zijya mu Burundi n'abarundi baza mu Rwanda, abantu bazi yuko ibintu bigiye kujya mu buryo. Ariko hahise hinjiramo rushorera ya Kongo, kuko nkuko nabivuze Tshisekedi cyakoresha igihe cyose n'amafaranga ni ukubwira abantu yuko ari wahaye ibirombe bya koltaho bajya gucukura, kuko abarundi bari barahawe gucukura amabuye mu rubaya. Icyo gihe rero bamaze guhabwa amafaranga, imvugo zarahindutse kuko Burundi bujye gufunga umupaka n'u Rwanda bavuze ngo ko ari ukubera umutwe wa Red Tabaru batera. Ni muri uwo mutwe wa Red Tabaru batera uturutse muri Congo, ntabwo utera uturutse mu Rwanda. Nta nubwo ahantu wateye uturutse ari no ku mupaka w'u Rwanda cyangwa hafi y'umupaka w'u Rwanda, ni ku mupaka w'u Rwanda na Congo. Ariko icyemezo cyafashwe ni ugufunga imipaka y'u Rwanda aho gufunga imipaka ya Congo abo barwanyi baturukamo baje gutera mu Burundi. Ntabwo rero wabwira umuntu ngo ndashaka yuko nkunda ku gahato. Ndayishimiye yahisemo ubuhutu kurusha ubumuntu, yahisemo amoko kurusha imibandire myiza y'ibihugu bituranye, kuko uko byagenda kose Burundi n'u Rwanda bizakomeza ari abaturanye. Bamwe bakunda abandi cyane ntibabakunde, nta uzimuka uko byagenda kose. Yego, none ndayishimiye yinjira no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangira no kurwana. Kuri ubu ngubu twavuga ko hari igaruriro ku mubano w'u Rwanda na Burundi. Mugenzi yashimiye akiri perezida. Ibyo ari byose, nta muntu ushobora kwemeza ngo kuba ibintu bimeze uko uyu munsi ntabwo bishobora guhinduka. Ibihugu ntabwo bijya bigira inshuti zihoraho, nta nubwo bigira abanzi bahoraho. Ibijya bibaho bihoraho ni inyungu. Igihe bazabona yuko bafite inyungu zo kubana n'u Rwanda, bazagaruka babane n'u Rwanda. Kuvuga rero ko bitahinduka byo ntabwo bishoboka, kuko ni ibintu rega na perezida Tshisekedi wabaye intandaro y'ibyo bibazo, nawe ntabwo azahora ari perezida wa Kongo. Rero ashobora kuza umuyobozi nyuma ya Tshisekedi akaza ashaka amahoro, akaza ashaka kumvikanisha ibihugu byose byo mu karere, akaza ashaka iterambere, ugasanga ibintu bisubiye mu buryo cyangwa binabaye byiza no kurusha ukuntu uko byahoze. Ku Burundi kubana neza n'u Rwanda no kubana nabi n'u Rwanda nihe bufite inyungu? Ibyo ari byose aho bufite inyungu ni ukubana neza n'u Rwanda. Nk'ukuntu n'u Rwanda aho rufite inyungu ni ukubana neza n'u Burundi n'abandi baturanyi babo, kuko kubana neza bituma mukorera hamwe, bigatuma mukora mugera ku iterambere mwifuza. Nk'ubu ngubu hari imishinga myinshi ibihugu byo muri aka karere byari bihuriyeho. Urabona ari u Rwanda ari u Burundi, nta gihugu na kimwe gikora ku nyanja, bivuga ko bose bakoresha icyambu, either icya Dar es Salaam cyangwa se icya Mombasa ku bicuruzwa byabo byose, ari ibiva hanze biza mu gihugu, ari n'ibiva mu gihugu bijya hanze. Bibona bari bakeneye nko guhurira kuri ku mushinga wo kubaka nka gari ya moshi, ku buryo n'igihe cy'ingendo ibintu byamaraga kuva ku cyambu cya Dar es Salaam cyangwa cya Mombasa biza i Kigali cyangwa bijya i Bujumbura cyari kuzagabanuka, wenda kikava ku minsi irindwi kikaba umunsi umwe cyangwa kikaba amasaha. Ibaze ahangaha na Dar es Salaam baramutse bahashyize train yihuta mu gihe cy'amasaha atatu, ibicuruzwa byaba bigeze ahangaha. Icyo gihe ibihugu bizunguka ibintu byinshi, kubera ko bizaba byakoze bigakorera hamwe, bigakora ibyo bibona ko bibiteza imbere. Naho gushyamirana, kugirana ibibazo, gufunga imipaka ntabwo biri mu nyungu z'ibi bihugu. Yego, turi kugenda tugana ku musozo, tugaruke gake kuri Tshisekedi. Tshisekedi urubanye neza n'u Rwanda, sura aza gusura umukuru w'igihugu, bakambuka bakagigoma, bakaza bakagira Rubavu. Ni Tshisekedi noneho wahinduye imvugo, umuvuga n'aba hantu hose, umwita amazina mabi, umugereranya n'abantu bakoze ibibi mu mateka. Nuwihe mu Tshisekedi uri mu nyungu? Ese ubona kwihenura ku Rwanda no kuvugwa na Perezida Kagame hari ingaruka byagize kuri Tshisekedi? Ubu ngubu mu by'ukuri ingaruka ziragaragara, kuko nyuma y'igihe cyose amaze yirukanka isi abeshya, abantu baramutahuye. Kugira ngo ejo bundi mwakurikiye ijambo Perezida Ruto yavuze igihe yari ari i Kigali mu nama
ya CEO forum ejo ari Washington yakiriwe na President Biden yari subiyemo avuga noneho yabuze namabanga avuga nibyabaye tutari tuzi n'uburyo yohereje ministri w'ubanyi n'amahanga we ikinshasa akajya kuvugana na President Tshisekedi ndetse kanamubwira yuko ikizakurikira ruko hazaba imishyikirano ko bagomba gusubukura cyangwa yego gusubukura Nairobi process ibyo byose n'ubwo ngo niba President Ruto mu ruhando mpuzamahanga imbere ya President nka Biden wa Amerika avuga ngo ibyemezo twafashe nibi ibyavuzwe ibi byose nibivugwa ntabwo ari byo ukuri nuko nguko ntabwo nibaza yuko uko President Tshisekedi yabyifuzaga ariko birimo bigenda rero ingaruka zo zirimo ziragaragara cyane ko umutego w'ikinyoma yari yarateze urimo uramushibukana kandi n'ahantu hose kuko ageze mu Faransa n'icyo bamubwiye ageze mu Bubiligi niko bamubwiye ageze mu Budage niko bamubwiye ahagiye hose baramubwira ngo nta bundi buryo bushobora gukemura kiriya kibazo uretse ibiganiro rero ibyo biganiro bakavuga ngo ntabwo ngo zigira bonana na President Kagame niko yavuze nyuma za no kuvuga ngo noneho yemeye kubonana nawe ngo ariko ngo atari ari nta kintu ashaka kumusaba ngo ari nta kintu ashaka kunegosiya nawe ngo ari kugira ngo amubwire yuko ngo ari criminal urumva nk'ibintu nk'ibyo ngibyo nk'ayo magambo ubundi umuntu w'umukuru w'igihugu ntabwo yagombye kurangwa n'imvugo nakwita ko ari imvugo nyandagazi kuko ibyo ari byose abantu bakoze ibyaha n'abantu bakora ibintu binyuranyije n'amategeko ntabwo aho bajya baba ari ukuyobora ibihugu aho baba twese turahazi rero nta nubwo iyo Tshisekedi avuze ibintu bihita bihinduka impamo ntabwo abantu ababwira bose baba bafite ubushobozi buke nkawe bw'imyumvire we arabivuga akagira ngo abantu barabyumva ariko abantu iyo abivuze barabijora bakabiha agaciro bagomba kubiha ndetse hari n'abo bafite n'amakuru ku buryo we atazi agakeka yuko nta makuru bafite agakeka yuko ibyo avuga bari bubifate nk'ijambo ry'Imana nk'ivanjiri kandi mu by'ukuri atari byo kandi abo bantu bazi yuko atari byo ubu rero isi imaze kubona yuko ibyo agenda avuga ku Rwanda no kuri Perezida Kagame ari ibinyoma nkaba nibaza yuko ari ingaruka navuga yuko ari nziza kubera ko nibyayo ndi bavuga ngo igihe cyose wamara ubeshye ukuri kugera ukagaragara byanze bikunze uko wabeshya kose ukuri kukagaragara metre hari ikijyanye n'umutekano muke mu karere urahari n'umwuku ni mubi cyane ku rwego rwo hejuru ubu nta bwoba abaturage batuye muri kano karere bagira ko hashobora kubyuka intambara ndetse n'intambara ni nk'uko hari ubutatsi bwa Uganda bugeze kubivuga ibyo ni byo byose ngira ngo abayobozi nk'abiki gihugu buri munsi bahumuriza abaturage abantu nibaryame basinzire bakore imirimo yabo ya buri munsi igihugu kirarinzwe ibyo nibaza ko ni imwe mu ntego Perezida Kagame yihaye guha igihugu umutekano amahoro umudendezo abantu bakishyira bakizana rero niba Perezida atubwira ngo igihugu kirarinzwe kandi tukaba tumuzi nk'umuntu uhagarara ku ijambo kandi ibyo avuga tukabibona tukabona nibi bivamo nta mpamvu yatuma abantu bagira imidugararo nta mpamvu yatuma abantu bakeka yuko hari intambara nk'uko tubivuga erega ese ubundi iyo ntambara birirwa bavuga mu mbuga nkoranyambaga ni intambara ihari kuva muri 2022 uyu ni umwaka wa gatatu iriya ntambara irwanwa rero nta ntambara nshya ihari nta barwanyi bashya bahari ni bya bindi tujya twita old story inkuru za kera yego hanyuma mu gusoza East African Community iraza kubigenza gute mu gushaka gukemura iki kibazo kiri muri Congo dore ko Congo nayo yabaye mu membre wa East African Community se biraza kuyorohera mu gihe SADC yashinze ibirindiro East African Community ngira ngo icyo yakora nta kindi ni ugukomeza guhuza abanyamuryango bayo ishingiye kubiteganywa mu mategeko ayishinga yego SADC kuba Congo n'umunyamuryango wa East African Community akaba n'umunyamuryango wa SADC aho mperukira nta nubwo yishyuraga imisanzu muri East African Community sinzi kuyishyura muri SADC kuko ibyo ari byo byose ni igihugu giteye ukwacyo n'abayobozi bacyo nabo nuko ngira ngo nabo bacanshura umujye mwumva bajye bazana
kuza kurwana hari igihe bahemba bakamara amezi abiri ubundi bakamara atatu bategereje umushahara ubundi bakamara umwaka amazu y'amatishyuwe Kongo ni igihugu kiteye ukwacyo ni igihugu gikora ibintu mu buryo bwacyo sinibaza yuko rero hari ikintu gishobora gukorwa kugira ngo biragoye kumva ibintu bibera muri Kongo kuko usanga biba bihabanye n'ibiba mu bindi yego Maître Seminari Jean Baptiste reka gushimira cyane kongera kuvugisha One Nation Radio murakoze cyane nange biranshimishije kuba tuganiriye Imana ibahe umugisha murakoze namwe ibahe umugisha